Yabivuze, Kayiranga Patrick, umuntu ubusanzwe aritonda, akaba calm, ariko akabasha no gusabana n'abandi igihe abona biri ngombwa. Nkaba naraje mpagarariye Intara y'Amajyepfo, nkaba ntuye mu Karere ka Kamonyi, mu Kagari ka Ruyenzi. Ye Kayiranga Patrick, ndi imfura mu bana batandatu. Papa ariho, ariko mama yitabye Imana, ari kuruhukira amahoro ubu ngubu, nta kibazo. Nize ibijyanye na maths, physique na chimie, niga muri Ecole de Sciences Byimana mu Ruhango. O level nayize kuri Collège Saint Jean Nyarusange i Muhanga. Primaire nayize kuri Groupe Scolaire Jean Bosco hariya ku Kamonyi, iruhande rwa Sainte Bernadette. Projet yanjye ni uguteza imbere umuco nyarwanda, ariko binyuze cyane cyane mu mideli. Aho ngaho urumva ko ari ukwifashisha urubyiruko mu kurukundisha umuco no kumenya kuwushyira mu bikorwa, ntibawumenye kuwumva gusa, ahubwo nabo bawugiremo uruhare mu kuwuteza imbere no kuwukunda. Kuri Kayiranga Patrick, nyuma y'uko nje muri irushanwa rya Mr Rwanda, byangizeho ingaruka nziza, kuko najemo mfite icyizere cyari gihari cyo, ariko najemo famille batabizi, inshuti batabizi, ariko ndavuga ni ngewe ubwanjye kamfata umwanzuro nze, kuko nabonaga ari igikorwa cyiza kitaganisha mu nzira zinyuranye n'iz'umuryango ushaka. Umuryango wabyakiriye neza, n'ubwo banyemereye ubufasha, n'inshuti ziri kumbwira "Congratulation, komereza aho ngo turagushyigikiye", n'abavandimwe banjye ubu barishimye cyane, biteguye kumbona imbere heza, nabo bakaba bakwishimira iyo ntsinzi izaba nagezeho. Yewe Kayiranga Patrick, ndi umuntu ukunda umuziki wa nyarwanda cyane, n'uwo hanze ndawumva, ariko nyarwanda urebye iterambere uriho nsigaye mukunda kurusha indi miziki yose. Nkaba nakunda n'ibintu bijyanye no kumurika imideli, nkaba nkunda gukurikirana abantu b'aba model, nk'ubu nka role model wanjye nkurikije aho yageze, apana kuvuga ngo izina rye, aho yageze, nka Jay Rwanda, urabona ari Miss Africa, urugero rwiza umuntu yakwigiyeho. Icyiciro gikurikiyeho nyiteguye neza, projet irahari, irateguye neza, isigaye ni ukugera imbere y'akanama nkemurampaka, nkaba nayibasangiza nabo bakumva uburyohe bwayo, kumva n'ikizamarira Abanyarwanda. Mu buryo bwo kwitegura hirya ya projet, ndi ready, umunsi n'ubutinze kugera, ubundi ibintu byose bikagenda neza. Icyo nabasaba ni ukutazanca intege. Buri muntu wese ushaka gutera imbere ntashaka umucantege. Icyo nabasaba ni ukunshyigikira, code niziza bazabimenya, bantore, bampe amajwi yabo, bishimire kumbona nzamuka. Icyo nicyo nishimira, numva nshaka kubasaba. Aba social media yanjye, Kayiranga Patrick kuri Instagram, ukuyeho ka inyuma, kuri Facebook ni Kayiranga Patrick ryuzuye, kuri telefone namba bo tuzagenda tumenyana tuvugana, dufite benshi tuvugana, turabiziranye.